Kubitamaza. General in the teeth. Azanye ibanga rikomeye rwose, uri igitangaza, musore muto. Mu kiranga kwita musore muto kandi atakurusha imyaka, ariko abakire mujya mutwihanganira. Kumva ahangaha indani mu nzu uko barimo batwara barozi na Michael, hari uwinjiye yitonze ahangaha mu ntebe zo muri ya warehouse, harimo imbunda yabitsemo yitonze, ni sukire ayivanayo. Nawe ntabwo yari abyizeye, hari imbunda hakuno yose aseguyemo ayikurayo. Muhaguruke basha, senateri arahari, barozi arafashwe na Michael. Please, I save him. Ufashe ahangaha umupagasi wa generali yatumye tugende sha. General specifically asked that I bring you in alive. Just move. Agenda ayimushyira ku mutwe, barayimwaka imbunda, baroza aramurasa. Barozi nta mikino, barozi amaze kurambirwa, amaze kurambirwa, barayimwatse mu mutima, amaze kurambirwa. Ibi bigoryi byaramurambiye, aramuhereza igoryi gusa. We're gonna kill us, Senator. Link. Sasanga namuzagiye kumuha senateri, nagiye kumuha bana bajya rwose, mbabarire, njye ntabyo nari nzi ibi se rwose, ntabwo nari mbizi rwose, mungirire imbabazi imbere y'Imana, nawe nzabibwira. This operation. Two of them are still alive. Byari ibigambo bya Don Self yapanze mbere hose n'afande we Erisi, twese aradutungura, dufanda umushinga, tumutera inkunga. Senator, you are going to help us. Dufashe senateri rero, ayo mana yo koko mbafashe ikibanda banjye. There is a folder in that briefcase on the conference table. Aravuga tumva hariya harimo folder, harimo ibyandiko muri iriya briefcase mubona. Contains the last remnants of this operation. Irimo ibigaragara bya nyuma, raporo za nyuma zatanzwe kuri iyi operation. Once you dispose of it, none of this ever existed. Nimubona ibyo byandiko mukabihabwa, bigaragare ko iyo operation yose imeze nk'itanabayeho, iraba iri mu biganza byanyu, bivuze ngo ubwayo ni ingwate kuri mwebwe. Mushatse mwatamaza benshi bagiye bayikurikirana, yanababera Grace ubuvugizi. operation. If you want, Rwose munabikeneye mwakoresha iyo folder mbahaye n'ibyandiko mbahaye mu bana banjye, ariko rwose mugirire kuko mvugira ahangaha, nimumara gufata ibyo byandiko nanjye ubwanjye mwanamaza mukanshyira hanze ko nabashyize muri misiyo y'ibanga, ugasanga nanjye baramfunze. I'm going to walk away now Mbabarire rwose, mvangaha ngende nsanga umugore wanjye, ntega indege iva hano yihuse. before she goes to bed. Wenda ndamutse uwo mugore gato mbere ukajya kuryama, nigendere. I only hope I don't catch a bullet in the back. Kandi rwose nizere ko bana banjye mutari bunda sasu mu mugongo ngenda, mumbabarire ngende, ibi sinari mbizi ngewe. I'm really very sorry. Barozi yari agiye kumuha isasu ryihuse. We tried Aravuga ati nababeshye basore banjye, iyo operation.